Shainza yarateye nabyo kujya wabona muri iyi minsi kuno kwezi n'ikira neza rwose dore kuno habaye ibyatsi byarumye ntabwo ikigwa ubu dore ndafatanya n'umugongo nta kintu niko gukoza mu kanwa umaze ukwezi narya ubu nzabaho gute umva mubwira aho kuko baha ahantu man reba nawe ndebera nyine ngawe nabwiza ukuri uzo tuzabaho dute ahantu baratwitse ndi guhigamo ngo dore ko nabona n'ikijumba na ikijumba azagikura nta n'umwumbati nta n'amateke nta n'ikintu byose byarumye handi ahantu ukuntu habaye nk'ubutayu inzara dore ndafatanya n'umugongo nta kintu nyeruka ubu ngubu ariko ndibutse hanagatanye n'umukire tujye kumukomanya tumusaba ibyo kurya umukire se man ugira ngo ufite amaboko abiri n'amaguru abiri umukire yapfa kuguha ibiryo wese atabiguha wese ntabwo nagabireba ukuntu twabaye tugiye tumwijiriro ko atakora niko bitavamo kandi abizi neza ko bivamo reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza ngiye guhuma guhera uyu munota urumva turagenda nkaho ngiye ndi impumyi ntwaye uvuga tu inzara kabisa turareba ko bivamo biravamo bokanga n'ibigi umuntu nemba uzi ko uwo mukire atagira urudaro ni nari oya nandagira umukire ndabizi ndamuzi uwo mukire rwose atuye aho haruguru se nk'umuntu utwika ntasigemo n'ikijumba abantu iki gihe se babazi ntabwo uzi ko babaye ibisambo nyine ariko buriya uzi n'ibindi utaranyibagiza ubu nahumye mbara ko nahumye dute tugenda uhanyereke twagiye rwose tugende ndashonje kandi nanahumye kera urashonje uranitonze gato ndaje mbazanira ibyo mwicaye kandi ubu ntabwo areba wamukubita hasi ugasanga arakomeretse nakoze mani nawe uri kurya cyane urabona reba ibyo bitama byawe mani ibyo bitama mani nawe igabanya kurya cyane reba ibyo bitama ufite reba wagira ngo ni ikigega cyureka ntabwo byumvishije n'impumyi zirareba mushyire hasi kumbi muri abateka wapinge nahumye kera